ese adiri byamunaniye bizashoborwa na Beni Musa umwungirije urabyubuka ko navuze ngo mfite impungenge cyo kwishyipa ishobora guhura n'ibibazo bikomeye adiri byamunaniye buri mwese arabibona ko byamunaniye ariko se umwungirije yizaniye ntawuze ubushobozi bwe cyo ni cyambere uvuga ngo yatoze ikipe nk'ame ahubwo ashobora no kuganira kubaganira nawe nibyo bintu bibiri nishutiye icyambere ni wa mwizaniye ariko ati se urashaka kuneza ibibazo kono tsinda bizagara ko nge ntashoboye izo ni impungenge za mbere iza kabiri ubushobozi bwa Beni Musa nubwo atoza apeli ikipe y'igihugu nubwo ngo rero ikipe isho nari mfite impungenge ziganisha ku ikipe ishobora kujya mu bibazo itayane mu mikino ibiri ko Beni Musa ni bimunanira biragenda bituraga rwadiri aza noneho ayipanga uko ashaka ngo atena umuraho ukumva se ko igisubizo cyaba gushaka ko niya niya apanga abasimbura cyo gihe nacyo nacyo muvuga adiri uyu Musa gafite rwatiri mwicane nsindwa nganya nta kintu tuvugana niyo mpamvu nabonye ko itimu igiye mu mutego uyu Beni Musa nibimunanira aragaruka adiri biragoye nagaruka se we ni igisubizo bivuga ngo ikipe nagize impungenge kandi zishobora kubaho ikipe iri mu gihirahiro pe kuko Beni Musa nibimunanira biragenda bite ngira ngo kure piara ngiye cyo nayivuga ku kazungu ko gutsinda gorira niyikurikira gorira kwitsinda biroroshye se uyu Beni Musa gatera nayo ishobora kuba duro ibi byaherukaga muri 2016 gutangira nabi muri shampiyona kwa APR hababeshye ngewe si ukubeshya mubwize ukuri nta kintu cyantunguye ngewe simpamvu nta kintu cyantunguye ni ukuvuga ngo APR nituza kureba crise bamaze n'iminsi irimo iyadiri irimo wadiri nyine ku bibazo yagiye agarukaho n'ibindi bitandukanye yagiye agaruka murabizi neza kwa APR na rubu nadiri ruracyagira iki adiri yavuze ko azayoboka ya FIFA kugera kuri uyu munsi iyo crise irimo guhagarikwa kwa Manishimwe Daberi gutangira batsindwa na Bugesera kuza bakanganya na polisi nta gitangaza igitangaza cyabaye iki cyabaye gutangira nabi shampiyona kwa APR bitari bisanzwe bibaho ariko bitewe na kondisiyo ikipe abakinnyi barimo n'abatoza kazuwe ntabwo atunguwe ntabwo nigeze ntunguwe ngewe ahubwo nagatunguwe mvuga ngo iri muri ibibazo irimo iratsinda umusubirizo atanze burya atanga abantu baze kubyitondera ntabwo umusaruro wo mu kibuga Faustin ntabwo umusaruro wo mu kibuga akenshi uturuka hanze y'ikibuga donc umusaruro w'ikibuga ntabwo uturuka muri kona ziriya bateye mu myitozo gusa abakinnyi bagakoreshwa imyitozo bakaza bagakina hari n'igihe na vestiaire itameze neza abakinnyi ubwabo bitahagaze neza mu bakinnyi mu batoza hari igihe biza bikafekta gurupe none se anta ku gisubizo uratekereza ko hashaka ko umutoza mushya igisubizo ni kingi kigurupe cyo bigasohoka mu bibazo igisubizo ni kingi kigurupe yarakihutirwa cyane no gushaka uburyo mu maguru mashya barangizanya akemuka ibyadiri bikava mu nzira cyangwa se bagakomezanya na adiri ibintu ni bibi icya kabiri no gushaka uburyo bahita bahuza Manishimwe Djabel agahita agaruka bagahura gurupe yose APR ikongera ikiyegeranya kwisuganya kugira ngo ihuze imbaraga no kubarumva mu gihe bitarakunda akazuba bakiri muri ibi ngibi bakiri kuri adiri bikiri meze gutya bizagorana ko amanota atatu bazajya babona mu buryo bworoshye n'ubu rero ni itsinda irabirusha pe amanota arindwi banganya imikino itandatu kuri itandatu yego ariko irabe mu mikino gusa dayira ahita igera cumi mu mikino itandatu gusa dayira birusha pe arindwi bize byose yego hari aho ubizi mu ntangiriro gusa arindwi ahubwo rayon nayo ni muri ahura apeli ni ahura n'ibigo rayon sport nayo ikibuze yaba yirangaye burya irangi apeli itarindwi mu makipe mato muri Bugesera polisi ni ikomeye Bugesera polisi na esipoli AS Kigali isanzwe iyitsinda ntiraza Kiyovu ubushize apeli ikuyeho rimwe gusa mu mikino ibiri ni ukuvuga ngo wagusize nawe yagiye aho ngaho ni ukuvuga ngo birashoboka cyane ko ushobora gutakaza amanota menshi ikindi kintu kinakomeye cyane abantu baza kucyitondera cyane urabona ko APR atakaje amanota nta gikuba cyakira kuri APR biroroshye cyane ko bahita bongera bagahita bagaruka guhita ukora amarindwi ntabwo biri bukure wari rero ni tsinda sana ni narindwi kazi kujya ndikuvuga ni ntabwo ahubwo avuga impamvu nta gikuba cyacitse nuko ikipe imaze iminsi iri mu bibazo ibyo ngibyo ya mutoza ufite amanota arindwi ni menshi none se ubu none se yari imaze gukina imikino itandatu hasigaye imikino 24 anta imikino itandatu none se ni muri 24 anta binoroshye cyangwa mbere ihuza anta aka mubaze premier league igeze Liverpool itakaje amanota igeze ku munsi wa 13 Liverpool na igikombe ni akivuye ho Burundi iyi Liverpool Burundi Liverpool na big four iri mira je Liverpool wowe gutakaza amanota n'uwe ngo ni mu ntangiriro amanota muri Liverpool washyira ku gikombe oya dore mvuta bigeranye mu Rwanda aba makipe angatwara igikombe
Erega anta ikintu ugomba kumenya utakaje match ebyiri n'ikizere kiba cyataka nafite ibyo bibazo by'abatoza ushaka gutaka erega aho cyutumba ni kimwe uratakaza ku match zoroshye urugero kandi zikomeye z'urugero zigutegereje na Kigali tegejwe na Mukura utazuki zaba yazutse ubiza amazina kushize Kiyovu Sport yakize mu apera amanota 5 apere yakuyemera ariko Kiyovu ntabwo ari ryo Kiyovu zitwara ibikombe none se ubwo se urumva utagarutse igikombe gitwarwa na Rayo na pe yimwe yagiye imbere nivayo iyo kibazo urumva ko wowe ubwo cyo wavuze n'icyo nebyiri yimwe yasize indi ni kwa here nibyo bindi abantu birukanka bacungana iyo umasize undi ni kwa here niba Rayo musanzwe mupingana ku gikombe gusize ari indi kandi mu makipe yoroshye uzayisanga ese yari Barcelona rero nyuma ya Sunrise ifite gorira ikirarane mbibutse icyo kintu nyuma gukina na Sunrise ifite gorira ikirarane cya gorira mbere guhura na Kiyovu ubwo ni ubwo nibyo kirimo hagati ari cy'umunani rero ni itsinda Sunrise 21 igatsinda gorira nicyo cyitezwe izaba ifite 21 amanota mbere guhura na Kiyovu uzafukura kareka gute nibona atandatu umenye ngo niyo Kiyovu yayitsinda izaba ifite amahirwe yo gukomeza kandi rega kazo ya mbere turimo turavuga ntiyapangura apere 18 kazu ko ntiyapangura apere 18 ariko ni ibintu byo birimo sirimo se kuri se kugira ngo rega kazu ibyo bivugira kazu ibyo nabivuga iyo reyo yari ikomeye ese ya apere tari gutsinda makipe mato urabyizeye ko izapangura ikoresheje iyihe ntwa wa mugari izaba abandi bakinise bashya n'ubuhe bushobozi iribuzane EPR none se mari shimwe jabera arahari akina hari batsinda ngo gesarari umurenga se umurenga arahari muzuko afite ikibazo cy'imvugo abona abasindwa bahari bahisindwa bahari sizo rishiza se sizo nishiza ne sizi batera none se niyo twa igikombe niyo twa igikombe ariko ni nizara itsinda yewe ikintu ndimo nemera ngo namwe niki apeli yatakaje ariko nagira atakaza kupe oya natwe nabyo twavuze bavuze ko iri mu mwango tuvuga ngo leyo ni mwango mubi ikagira rindwe biraba ari ikibazo gikomeye keretse leyo ni itsindwa cyangwa ikanganya apeli ikifite amahirwe ariko wowe ubwawe wavuze ko itwara igikombe neza iyi mwe isize indi kaba kabaye niba rero igushyizemo arindwi imikino itandatu uzayisanga iki kandi apeli nayo igushyizemo arindwi poste niba apeli igushyizemo arindwi si ngombwa ko aba arindwi mu mikino itandatu apeli igushyizemo atanu wowe rero Rayon Sports niba mu gikombe cy'igihugu no mu mutwe n'abayobozi bacika intege ariko apeli yapangu Rayon Sports apangu rero 18 rimwe mu myaka yarajyana garega yari ikomeye Rayon Sports 2002 ntiyatera igikombe yaruye apeli hano ku mahoro arimo defense y'inota rimwe kazu kubwira ko inshuro byanjye biba Kayiranga Baptiste apa kuri wangahe na apeli yapa kuri warindwe irazira gitwara oya anta kupa kuri apeli na Rayon zira kwa kuri na kazu nakubwiye ngo apeli nibahita bakanguka bagahita bavuga bati vestiaire ariko wowe cyo wemera anta tugize anta icyo kazunga vuga nacyo niwe butse kandi kantu kandi wowe wavuze ese uri bakore tu Rayon Sports bagiye kongera mu banyamahanga bane Rayon Sports uri bwa bugiye kongera mu bandi bakinye banyamahanga yego yego none ya pelizo ngira munde EPR EPR bise aba kubunga bunga vestiaire nta kindi kazunga abakinye barabara hari afaza faza rishwa EPR na faza rishwa abakinye barahari faza rishwa kurangira Rayon Sports iri muri 10 na anta iyi EPR ntabwo ikomeye ntabwo ushaka kugaza amanota kuri Rayon Sports na Bugesera polisi kumanya n'ibisanzwe ni ikipe ikomeye nuko apeleganya na Mukura
ntagitangaza ariko izino ya isanzwe itsinda n'arituye niba utangiye gusakaza amanota biragoye kandi cyane arakoze cyane sport amahirwe amahirwe Nizari Kamfiri yakuye mikumi y'amasoro yarapanga apere sibwo bwa mbere yari ikomeye ariko iyo sikanyarwanda sabanyarwanda ariko n'ibyo byari byo kudahemba sabanyarwanda zakoresha afite ibibazo rero atansiyo yari afite ibibazo byo kudahemba mu murongo wanyu n'akazi bagumutse erega erega kazu nayo yakira kazungu urumva iyo amasudi babaga bakomeye nayo yakiyo uvuga ngo yapanguriye atanu n'ikiyo vitari bite gahunda ayigiye gutwara igikombe Juvenal ukabona bivuyemo ikipe n'igirusizi imeze neza hari ingingo araho umurongo wa Foste murimo ndemeranwa namwe aperimira atakaza ni bibi ariko nanone ntabwo biribuze guhutuma twirengagiza page yo kuba aperisanzwe ituruka inyuma ikazi gapangura kimwe na Rayo ituruka inyuma ikazi wongeye mamara soma ibyo ndabyemera kuge ngo batangiye kwinasanga mu ikipe igaragara ko ikomeye kuri Rayo Sport ishobora pere 18 12 nahitambuga nikirangiye ariko iyo akirimo match post 2 utumaje 2 niba tsinda uyu munsi bagatsinda na gorira kwa gatatu nyamukanda yira mu kinyana hari ingingo atakaje igikombe yabafite ibibazo natsinda uyu munsi gusa akabarindwi mu kinyana 6 basobanura icyo bafana kuko Rayo Sport yo ntitsindwa mu kimpe noya sima mu mutabona igihe itandukanira ariko hape iratsindwa ku ntoya iratakaza nako simwe na Bugesera ntoya kandi rero ntiko rikosa kuri zo ntoya izi kuri hatatu niyo mpamvu ugira amatsiko yo kubonga si gikombe zagitwara nibitsindwa na Bugesera ikanganya na Espoir kandi zo rayira zigera ika kuri hatatu ku buryo rayo yiteguye kubonga rero ninatsindwa izatsindwa n'ibigugu bahanganiye igikombe ariko izi ntoya irakusanya amanota atatu ikipe yo gutwara igikombe nuko bimera ino ni uratsinda ukatsinze polisi igatsinda Espoir ushaka igikombe nuko atsinda utsinda ino niko manesita kintu ikina ino ni inkuru zose ibona atatu ariko niba uvuga ngo utangiye kunganya nka bera bya kasanganyije na Musanze ngo icyo Rayo akanganya na Musanze atanateye mu izamu iyo gitangaje minota 90 ayisigari ngishire mu rugo Rayo ikizami hari ingingo afite no kwanza gukubita izi match ebyiri zo ngizo uvuga ziri hafi mbere yo akajya muri za Kiyovu za Yes Kigali ameze neza hari ya hari ya warakuye afite